Yes, turabasuhuje abakurikiranye BTN nk'uko mumaze kumenyera rero rimwe na rimwe cyangwa se tugenda tubegerera abantu batandukanye tukaganira nabo tukabaganiriza ku mateka yabo tukaba bakatubwira uko babayeho bakatubwira aho banyuze inzira banyuzemo nuko ubu ngubu bimeze kuri uyu munsi rero turi kumwe n'umugabo w'umupasiteri umupasiteri mwamenye cyane ubana n'abana bo ku muhanda cyane bishobora kuba bifitanye isano n'amateka yanyuzemo nawe reka tumwakire atuganirize atwibwira uwo ari we atubwire byinshi birambuye pastor tubahaye ikaze murakoze cyane turishimye kuri iyi kaze turagira ngo mutangire mutwibwira amazina yanyu mutubwire se uri muntu ki nitwa pastor Niyonshuti Théogène ndi umugabo ndubatse mfite madamu n'abana batatu umukobwa umwe n'abahungu babiri nkorera mu itorero rya ADEPR ubwo paruwasi ni ya Kimisagara ahantu bita Mukovu niho nkorera Pastor Théogène wamenyekanye cyane kubera ibikorwa ujya ugirana n'abana bo ku muhanda biriya bikorwa byaba hari isano n'imwe bifitanye n'amateka yawe saraba waba hari aho bihuriye n'uko we wabayeho bifitanye isano nabaye ku muhanda mvuye Imana impindiriye ubuzima numva bari abana bo ku muhanda ntabareka mu buzima buvunaguye pastor wavutse ryari wakuriye hehe wabayeho gute ubwo buzima bwo ku muhanda wabubayemo kuva ryari kugeza ryari sa murakoze ni ubuhamya burebure ariko twahina mu magambo make navutse muri 83 mvukira mu buzima bwiza mvukira muri uyu mujyi mama yitwaga Nirere Berry navuka ibutare mu cyahoze ari Shyandu na karere ka Gisagara date yitwa Muresha Toneste avukara mu gacura bwenge mu cyahoze ritabona akarere ka Kamonyi aho niho bavukaga uko bahuye ibyo ntago nabimenya ntago yari uhari ntago nari impari ariko namenye ubwenge usanga itwarana naravukiye hano mu Biryogo hariya niho navukiye niho nakuriye turi mu katujya Rwampara ubuzima bwanjye bwose ni ubwahani Nyamirambo nkurira mu buzima bwiza nkurira mu buzima bwe kuko namenye ubwenge usanga mu rugo hari imodoka zigeze kuri ebyiri ubuzima ari ubuzima niga ku kigo cyiza twajya mu cyaro abana mu cyaro bakashaka kunkora kugira ngo mve ku nakana k'ikigali kavuga ariko navugaga nk'abandi nuko navugaga ururimi bakajya ngo niko Kigali bavuga ndatemberezwa mu mahoteli mu mapariki nagize imyaka icumi ntaramenya kwiyoza mu rugo hari abakozi nagize imyaka icumi ntarabona murumuna wanjye ibaze rero umwana avukiye amafaranga angana gutyo udafite murumuna we numva ko ubuzima naburiyeho nize ku kigo cyiza ubwo n'imbere ya Jenoside niho ndi kuvuga uyu mujyi wa Kigali burere habagamo ibigo bitanu byigaga abana b'abakire Kole Belge, Kole Francaise, Peru Gunga, na Kigali na Pape. Wewe wize he muri byo ngibyo. Wize kuri Pape. Numva ubuzima ari ubuzima muri 94 Jenoside yakorewe Abatutsi yasize nta muntu n'umwe tugira icyo dupfana. Data badata wacu iwabo kwa papa bose bararangiye sigane na Shangazi ubu ari Rukoma ku isambu ubageje mu myaka 80 ko niwe mukuru kuri papa ubuzima rero bwa kabiri igice cya kabiri cy'ubuhamya amateka ya Jenoside ni maremare nta wayavuga ngo azarangize cyakoza Jenoside bwatangiye nda muri uyu mujyi inkotanyi zandukwengeze Butare urumva n'inzira ruze rero inzira ruze rero ni inzira y'umusaraba ni inzira ibabaje ayo mateka ya Jenoside rero niyo yatumye nisanga mu muhanda niyo yatumye nisanga mu muhanda 95 nari ngeze Rwanda gisi ariyo katujya kuri Zaine urabona ahantu hari pipinyeri munsi y'umuhanda Musa de Sante hari hari ikinamba cyahabaga 95 96 97 aho niho niberaga kuri ako gasi ku gasi murahazi kuri ako gasi ako gasi niho wiberaga niho niberaga aho mu kinamba noza imodoka hari imbobo twararanaga aho ngaho tugangika ibaza wa mwana wavukiye muri bwa buzima mu mezi atatu yonyine kwisanga ari mayibobo iyo mbobo tugangikanye aho ngaho muri ayo mateke abazi icyo gihe hari amateke yari yarahimejeje ngiye kumva numvira nkumanzira mbwira ngo babu
ngo ayibonye babu n'akagakazi n'akagasirena ngo ayibonye namwanze ati nayo ubwo yari kibona umwe yarabonye kandi mwarara hanze ngo mubure kutayibona byanze kunze mwayibonera icyarimwe rwose tuba turayibonye se twabaga twujuje n'imigazi ijwi ryarage imigazi urayizi ni imiki pasta ngo gukodesha inzu atari ubwenge twungutse ahubwo duhunga kibona iyo nzu turagenda tugenda turayikodesha aho bitara ku mucanga kuri sofate icyo gihe niko hitwaga dukodesha inzu ahantu hitwa kwa Kanomo nayo y'amateka ibaza inzu y'icyatanu twimukana ikarito twagangikagaho twimukana ikiringiti twiyorosaga na shitingi ibase tujipari ari nago amenye ibyaribyo imvugo zo kwirigara kwirigara ni kugasima kugasima ni kumubumbe na hose tuba turi ubwo rero kugipari ntabwo ari kugiparisi mu France ni imvugo za bari abantu bo ku muhanda bivuga guteranya tugiparise mwana ubwo bavuze ngo duteranyirize ibyo kurya se ubwo rero ni base twarayiteranyirije turimuka agatadowa twagakoze mu icupa rya Uganda warage umufuniko uba ari icyuma hasi ari ikirahure natoboje umusimari urutami dusatura ku gikoboyi nari nambaye sesekamo dusukamo mazutu turimuka n'agatara kacu urumva ntako tutari twagize mwariyeranje nk'abasirikare twariyeranje 96 umugabo umwe aza kogesha imodoka aramenya sinamumenya ariko hanyuma akaza abandi ntisubira ku muhanda gutegereza indi modoka ari nabona nakoza njya ku kabari kari gariyokesha dushete n'ibitoki aramumagara ngo ninze njye ndaza ndarya ndicara atangira kunganiriza namwe nubwo utamenye njye aho hari ryari ubwo ni 96 njye nakumenya umunsi wavukaga nari umuboyi w'iwanyu ariko byanganiriza sinabyitaho nawe reba imbobo ya burushete na fana hajya ni uyu mubosi mbwanyu akazi ni umubosi mwiza abantu arama ndirira arambwira ati rero ise yaje kunkura ku kazi k'ububoyi utaramenya ubwenge n'icyana muri 83 aranjyana mubera umukomvayeri anyigisha imodoka afasha kubona perime ubuzima mfite ndabukesha so wanyemerera nkakwitura ineza so yangiriye ankura mu kinamba rero anjyana iwe nahamaze umwaka umwe nawe utarashira nigarukira ku muhanda kubera icyo wagarutse ku muhanda kubera ubuzima bwo ku muhanda uretse Yesu waba wabigizemo uruhare nta bundi biba ari danje kugira ngo uve ku gasima mbese ubuzima bwo ku gasima bwari bukuryoheye kurusha aho ngaho kuri uwo mugabo papa we yari yarafashije ku buryo uva mu rugo ugasubira ku muhanda niho hari ubuzima bwiza ariko amateka n'ibikomere njye nkumva ko aho nakubonera amahoro ari ku muhanda ko ndibonera za ganja imigaze esanse zo kwinywera umuntu anywa esanse ukagira ngo ni imodoka ni amateka we nagarutse Rwanda 96 ntangira gukorera amafaranga 97 ntangira gukorera amafaranga ndayabona cya gikomere cya jenoside kiracyandimo n'amateka nibwo natangiye gushakisha mpora nyashakira mu biyobyabwenge nk'urumogi nshyiraho derede ngendera hinduka ko niba maze gucoma ngo ugende nka Babiloni tugenda bawusinga bumva ingoma abandi batumva ntangira kubyina za Nyamirambo 97 ari akosimosi hari hashyushye turawukata tumanukira imatimba ya mbere n'iya kabiri duceza hano ruguru aha ngaha kaninja ku muhima turawukata hari kave yabagana iruhande rwa Okapi bitaga Casablanca y'abana bari bavuye Bijay we ntabwo yeze turawuceza panafurika nuko ibiratse twikubita hano kimihura mu myembe buriya higeze hashyuha tumatimna migina kajagari ka Kanombe Sodoma juwakari hano sejemu nabo haba haratse Casablanca ari mu cye sejemu turawukata neno umwaka w'2000 nibwo amafaranga twarayangizaga twe tuzi ko azahoraho abatangiye gushira mbese icyo gihe mwarimu yafite menshi nibura amafaranga yari ariyo mwari mwarayakuye mwari muri mu buzima bwo ku muhanda mwayakuraga muri uko kubyina
nozi modoka indi mirimo twakoraga muri bibiri amafaranga batangiye gushe ne no muri bibiri nibwo amafaranga ashize nisanga ndi mu rugunga asigaranye akazi ko kozi modoka ari gusa mu rugunga biba biranze neza neza barahafunze cyo gihari kinamba anga mu rugunga ruhande rwa serikere nibwo namanutse poaruru ahanga muri rompu ingi yo mukano mbwo hari kinamba bitaga kwa pejo manukira ku munyinya nisanga ngeze hano pipinyeri nyabugogo maze kuba ya mayobo yelu iganji kailala kumuhanda hano kundagala kwa braza imbere ya Steve ari muri pipinyeri niona ganji kaga mwaka w'ibihumbi bibiri twashoboraga kuyaducana abahazi icyo gihe bazi witwa Kaboko karagasima kacu hari ya poaru Kaboko ninde ni wowe umurara yari perezida yari ya poaru yari perezida wacu wacu w'abamarine aho ngaho garamugishanga niho twiberaga rero ubuzima rwana nabwo bwo mu muhanda niki Imana yamfashe Sam nani z'amanywa naraye mu kabari kabaganya ubwo bwo imbere ya gare bitaga Calvados ayo ni amateka utwo tubari turazwi twose ndi kugenda mvuga uko ndi kurara nkubyina uko ndi hara nkatwa mu tamitsingi naho Imana ifite wa mugambi keje zamfata ndakizwa rero nakirese w'umwami n'umukiza mu itoro rya DPR ndaruhuka nduhuka imiruho n'imihate nibwo natangiye kuvuga ngo mana hari abo twakoranaga ibyaha hari indushyi twabanaga mu byaha hari impfubyi ingenzi zanjye twasangiraga urumogi n'ibiyobyabwenge bindi kugira ngo turebe ko tubona amahoro ndashaka kubabwiriza nkababwira ko amahoro ari kwa Yesu icyo gihe byari mu mwaka wa ryari washyira Yesu byagenze gute 2003 naye nice wanjye mu rugo muri sangira Imana ati mana umbabarire ukanyiza ukampa agakiza nzagukorera mbwira abo twasangiraga ibiyobyabwenge kwesagira neza amagakiza rero Yesu ndamwakira atama umutima wanjye kuva umunsi ndakomeje ndi umugenzi ujya mu ijuru iryo jwi uryumva ntabwo wigeze ugira ngo ni ukuri furi ngo utekereze ko ari ukubera hayi ariyo mpamvu ijwi ry'Imana ritandukanye n'amafuri hari ubundi iyo ariyo yaje iba yaje iragufata nta muntu n'umwe wigeze akubwiriza ntakintu nawe ne nicaye wanjye mu rugo muri salo muri bagenzi banjye twabanaga ubuzima bwose burakurikirana kuko nari mfite nk'umeze nk'umuntu uri kubireba kuri ekara gutya kuko ababyeyi yuko bapfuye nyuma ya jenoside ibyo nakoze aho nanywereye urumogi nabo byose birakwiye kujyana nijoro mbyina ibyo narayemo byose birakurikirana kugeza muri ako kanya nsa nk'uri kubira gutya imbere yanjye nibwo natatse mvuze indunda avuga ngo mani igihe maze nkora satani kirahagije uhereye umunsi nje kugukorera nanjye kwibasa ndagenda mbwire pasiteri ngo nje kumukorera ubwo n'amadrede ku mutwe nabwira pasiteri ngo nje gukorera Imana numva ijwi rimbwira ngo ku kazi hari abogereza imodoka ntuzi uko ukorana n'umurokore yitwa Ndire n'umukristo hano hepfo mu Kiyovu ndajya namwe ati ndashaka gusura arikangagira bavase ndajya kugusura koko arangije mu kanya aranyemerera nyuma naje kumaza arambwira ngo nayo yumvishijwe iri mubwira ngo emere ujye kumufasha namaze kumuhindura umukozi wanjye tugenda rero aramfasha aransengera ndakizwa ndakomeza urugendo rw'agakiza bukeye ngaruka kuri ka gasimanye warugarutse kwakora iki niho nogerezaga imodoka hano paro mbobo mbanazi wiyati mwana nakijijwe mwana ngenzi zanjye mvuna mutipe ndagatabaga iki nakijijwe Egifte na Madrid ariko ngiye afite ahita imbabo zitazimba kunaze Babiloni zakurambitse ibiganza subwo bara ba pasteur abarokore ariko bambaza ngo Babiloni zakurambitse ibiganza tamwe ati zabindambitse bahita vugira icyarimwe ngo bamurangije mwana ariko abarokore bandangije neza nako navuye mu muntu ndakizwa ntangira kuba umunyamasengesho ndasenga nkorera Imana mu buryo bw'ubuvugabutumwa nyobora icyumba cy'amasengesho kuri ADPR Kiruhura birakomeza mba mwarimu none nabaye pasiteri gukiranwa n'abantu mwabanye ku gasima ukagumana nabo ndetse bo n'ibyo bakoraga bitarahindutse ntabwo byigeze bikugora mu mizo ya mbere
byabaye ngombwa yuko mbahunga kugira ngo mbashe kubona imbaraga ndasenga imbaraga ziraza nibwo ninjiye mu muhamagaro ubundi nangira umuhamagaro wo kubwiriza bari abana bo mu muhanda byatangiye umunsi nasengerwaga ku bupasiteri nta bwishingano z'ubupasiteri umunsi nazihabwaga nibwo nabatumiye nk'abantu twabanye ndabahamagana ababwira ati baransengera kuba pasiteri atumva turaducitse neza burundu ngiye kuba pasiteri mbashakira n'imodokari batwara baza mu munsi mukuru ari kuri ADEPR Kirwana nakoreye fente yo kunsengera basengeye muri paruwasi ya Muganda hari Karama noneho nabareba biciye mu bandi ukona ko barigunze tukona ko bameze ukuntu noneho bari mu bandi nyine bambaye neza ariko nayo kata ntaho bahuri bagenzi ba njye ni iki nakora kugira ngo banyiyumvemo umunsi wanjye bawishimire none nibwo byanjemo ndaguruka mutuva ati Yesu umwana bajyama muri za mvugo zacu babahagura icyicarumwe ati pasiteri wacu nicyo mwasha barishima nawe ati mubareke bajye kurya ati natwe Imana iradukunda abana uziko ikuyemo umupasiteri muri twe ndavuga ati reka mbegere muri za mvugo zabo bumva kuko nzi ibikomere bafite ibitumye bari mu muhanda ndabizi nibwo natangiye kubegera ntiwajya namubwire ngo Yesu aragukunda abyumve ariko ashobora kubivuga mu mvugo yumva ati nawe Yesu arakwemera mwana tumva pasiteri ndaga uza nanjye yanyemera kweri ati nawe yakwemera nyamara ubwo ngubwo yatangiye kunyumva muneno turi kuganira ariko utenye kumwe ati Yesu aragukunda tubwira hasi ati mereza desa ariko iyo ngiye mubwira mu mvugo yumva nyisangamo tukaganira ahantu bari gucina ibisimba igenge ngenda nkajya kubabwiriza ariko we bakubonye bakwiruka fata ibiceri nkashyira mu mufuka ugomba nambaye agatishati wenda nk'uku ngiza nkagenda mbizegeza bibiliya nayihishe nk'ahantu ati murasiga se gusiga wamenye icyari cyose nk'aba nicaye bampa akanya nkahita nkuramo bibiliya ngo zikari cya pasiteri ba ariko ntibakirutse nk'ababwirutse ahantu imbobo ziri ku Rwanda ndazikiza ariko we ntiwazikiza burya ziba zifite inzembe kandi akunyuzaho urwembe ukagira ngo ni posiyo zikunyuzeho burya zirarwana zikanikiza ariko njye ushobora guturuka arankaza mbarapira mwana ni ku migazo ni imerezo bose yari umurara ndaga ubwo mba nabarangije bahita banyegera ubwo kandi ibyo kurwana biba bishize nkababwiriza nkabaganiriza ngakomeza imana rero igenda ishoboza igenda imiryo hishurirwa hamwe n'itorero ryacu rya ADEPR dutangira gukora ibitani byo kurwanya ibiyobyabwenge mu mirenge mu turere mu ntara hose nigeze nzenguruka urembo rw'iburasirazuba ndi kumwe n'umushumba w'ururembo Loriye ngenda ntanga ubwo buhamya bw'uko Yesu agira neza nta kiza cy'ibiyobyabwenge mbwira abantu ngo ibiyobyabwenge bigira ingaruka zigeze kuri eshatu iya mbere birakwangiza bikwicira venire y'ejo hazaza iya kabiri bigukura muri sosiyete mbwira abantu ngo hari urwego umuntu ageramo ukaba utamusiga muri salo kuvuga ati nimusiga muri salo ndasanga yitwaranye na cagi nimusiga muri salo ndasanga yitwaranye na laronji ugahamagara reponse kandi uri kwa so wanyu cyangwa mu rugo iwanyu aho uvuka ariko kubera ibiyobyabwenge byagukuye muri sosiyete kugera n'aho mama wawe atagusiga muri salo ahamagara umwana ngo azaba kuganiriza kandi ari iwanyu mu rugo ari muri famiye iyi ngaruka ya gatatu ni igihugu ubwacyo ugihombeje buri amaboko y'igihugu mbwira abantu rero ngo uyu muntu akijijwe birashoboka ko umuntu yakizwa akareka ibiyobyabwenge kuko ijambo ry'Imana yavuga ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu aba yahindutse icyaremwe gishya bya kera byose biba bishize haleluya aba yahindutse ubu nahindutse icyaremwe gishya hanyuma yo kureka ibiyobyabwenge ya venire yanjye yari yarasenyutse Yesu yarayubatse ndi umugabo mfite umudamu n'abana batatu wa muryango wo kwa Dionizi mureje toneste nirere berina wari uzimye ubu warashibutse banze umukobwa murikiza abahungu babiri urumva ko utakizimye mu minsi mike tuzazana inka none
Pastor, urugendo rw'imyaka itari mike ya uri gufasha abana bo mwabanye kugasema ariko mbivuga ubona hari umusaruro biri gutanga umusaruro hari ko kugeza kuri munota afite abizera bashya bo mu muhanda nzabateze ejo bundi kuri 14 kuri 14 ni benshi mvuga butumwe ngenda nkora aho ngenda ngira muri ibyo bitambye kurwanya ibyo byabwenge aho naho bahari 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 nka kimironko duherukayo hariya mu gatenga duheruka ni henshi ngera no mu ntara na he ariko ubu hano Nyabugogo bavuye mu muhanda bazabatizwa ejo bundi kuri 14 z'ukwa 12 bari kwiga inyigisho z'umubatizo n'abandi noneho mu bijyanye n'amafaranga bavuze ko wavukiye mu mafaranga menshi ubu nibura bwo yaragabutse weho iwawe nibura urirebuka ukavuga ati nibura wa muryango navukiyemo hari ibyo nagarutsemo hari aho ngeze cyangwa naranaharenze kuko kumva umuntu wavuye mu muhanda akahita abana pastor muri ADPR na kubihuza n'amafaranga bimeze bitubungubu kuri wowe hari imigisha yose tubonereye muri Kristo Yesu byanzwe niko bivuga ngo hari imigisha iri muri Kristo Yesu ubundi imbabazi z'Imana ziherekejwe n'ijambo rimwe aribwo butunzi buruta ubundi ubutunzi bwitwa amahoro iyo amahoro ahari urya n'ubutunzi wabuhari ubwo ni ukuvuga kandi aho Yesu aba yagereje akora ubwo mbaye mushimye ntako atagize hanyuma umuntu ashobora kwibaza nk'umuntu ashobora kugira umutima wo gushaka kugufasha muri ibyo bikorwa byose ukorana n'abo bana cyangwa abo bahungu mwabanye ku gasima yakugeraho gute yagufasha gute ubufasha yaguha ni ubuhe kugira ngo nawe abe yatanga wenda umusanzu we kuri abo bana bakiri ku gasima kuri ubu ngubu hari ibitekerezo hari inkunga z'uburyo bwose kutuba hafi abantu bakatuganiriza gusa icyo ngamije ni ukugira ngo umuntu umwe akizwaze kuri Yesu umuntu niba afite abarenga umunani bari kwiga inyigisho z'umubatizo wo mu muhanda icumi ni ukuvuga ngo niba urugera icumi umwe naza n'undi ubwo urumva ubutaha ni mirongo itatu undi nawe akaza n'undi ni mirongo ine ejo bundi hari abo mperutse kubasura bari kuganira b'abakarani baravuga ngo pasita ati kuva waza kutuganiriza ntabwo tugikora inama tumusigara ati n'uwanywa isigara ajya kuyinywerera kure ntiyemereye hagati kuyinywera muri twe ubwo ni itegeko twaje urumva ni umusaruro ntawe ukiza hano ku gasima yasinze ibyo ntibibaho rero washaka kudufasha twamuha nimero za telefoni ze yatubonera mu buryo bwihuse 07 7 8 6 9 6 9 6 izo ni zawe izo nimero nizo umuntu ashaka gutanga ubufasha ubwo aribwo bwose haba igitekerezo haba amafaranga ibintu byose izo nimero umuntu agushatseho yakubonaho hanyuma wenda noneho dusoza ikiganiro gito tugiranye n'ubu butumwa bw'umwihariko wumva utasoza udatanze cyane cyane ariko bujya kuri ba bana bakiri mu muhanda kuri ubu ngubu uretse n'abana bo mu muhanda hari n'abandi banywa ibiyobyabwenge bari mu bipango ntabasha kugeraho abo bose umuntu wese ukoresha ibiyobyabwenge yaba urumogi rwo mu gihe cyacu za mugo za kokayine n'ibindi nta cyiza cy'ibiyobyabwenge nibabireke bakira umwami Yesu w'umukiza mu bugingo bwabo ubuzima burahinduka ndi umwe mu bagabo bahamya neza ko ubuzima buhinduka wongera kugira agaciro mu muryango n'ipfunwe iyo unywa ibiyobyabwenge riza ku muryango watambuka turiya ni wa mpungu kwa runaka murebe uko yabaye kubera ibiyobyabwenge uretse no gusenya wewe ubwawe birasenya sosiyete umuryango uvukamo ndetse n'igihugu n'abagira inama rero yo kureka ibiyobyabwenge bagakizwa aheza hari imbere n'ubwami bw'Imana tukazabujya aho tuzajya tubona tujye tubagushimutira tubafate gutyo tujye tubazana abasengeri ujye umuzana abo mbaganirize muri Yesu byose birimo pastor turabashimiye cyane murakoze natwe turishimye kubana natwe muri iri vuga butumwa tuzi ko rigera kuri benshi n'ubu buhamya twizere ko n'undi munsi nitubatumira muzitaba murakoze cyane turahari murakoze cyane amen.